mbabwire ko atajya atinda. Nubwo ubona yatinze nuko isaha itaragera. Isaha nigera uzabona ko aziye igihe. Oya, wo gushaka kwaza mu gihe kitari cyo kuza kwe. Rindira azaze mu gihe cye. Ashaka kubemeza. Buriya hari igihe Yesu ajya gukorera igitangaza cyemeza batakwemeraga. Hari igihe Yesu ajya gukora igitangaza kiruta ibindi bitangaza byose wabonye. Iyo wamwizeye gusa ukamuba hafi, ugasaba Mwuka Wera akamanuka akaba muri wowe. Haleluya! Igihe kiragera ugatungurana. Iyo dufite umufasha aradusura, yamara kudusura akatwereka, yamara kutwereka tukabasha gukora. Ariko iyo udafite umufasha uriyobora, ariko iyo ufite umufasha arakuyobora. Ukeneye umufasha. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yesu nk'uko bwanditswe na Yohana. Ndasaba uzi gusoma neza asome. Ndahera ku murongo wa mbere ndageza ku murongo wa 4, ndasimbuka nsome n'umurongo wa 8. ni ibice 14. Ndasoma ngewe mpereye ku murongo wa mbere ngeze ku wa 4, simbuke n'umurongo wa 8, undi arakomeza ku murongo wa 9 ageze ku murongo wa 19. Dusome mu izina rya Yesu. Ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa data hariyo amazu menshi, yaba adahari mbabwiye kuko ngiye kubategurira ahanyu. Kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajyane iwanjye, ngo aho ndi namwe muzabeyo, kandi aho njya inzira murayizi. Filipo aramubwira ati, databuja twereke data wa twese biraba bihagije. Haravuze ngo Yesu aramubaza ati, nabanye namwe iminsi ingana ityo kandi ntiwari wamenya Filipo? Umbonye ababonye data. Ni iki gitumye uvuga uti twereke data wa twese? Ntiwizeye yuko ndi muri data na data akaba muri jye? Amagambo mbabwira sinyavuga ku bwanjye, ahubwo data uguma muri jye niwe ukora imirimo ye. Nimunyizere mwemere ko ndi muri data na data akaba muri jye. Ariko rero nimutizezwa n'ibyo mvuga, munyizezwe n'imirimo nkora ubwayo. Ni ukuri ndababwira yuko unyizera imirimo nkora nawe azayikora, ndetse azakora n'iyiruta, kuko njya kwa data. Kandi icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye nzagikorera, kugira ngo data yubahirizwe mu mwana we. Nimugira icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagikora. Nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Nanjye nzasaba data, nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. Niwe Mwuka w'ukuri. Ntibishoboka ko ab'isi bamuhabwa, kuko batamurora kandi batamuzi. Ariko mwebweho muramuzi, kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Sinzabasiga nk'imfubyi, ahubwo nzaza aho muri. Hasigaye umwanya muto, ab'isi ntibabe bakimbona, ariko mwebweho muzambona, kuko ndiho namwe muzabaho. Amen. Amen. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo Umwuka Wera arakenewe. Umwuka Wera arakenewe. Hari abantu bambonye ari ubwa mbere, bazamura ibiganza gutya tukareba. Ndabona bahari rwose. Nitwa Bwate David, ndi umushumba w'iri torero rya CGM.
reka tuganire kuri iri jambo ry'Imana dusomye kandi numvishije riri ku mutima wanjye cyane. Ni ikiganiro Yesu yagiranye n'abigishwa be barimo baraganira. Hari ibintu bikeya nshaka kubanza kubibutsa mukabyibuka, tukaza kugendana neza muri uyu mwanya tubyumva neza. Haleluya. Muribuka ko mu gihe cyo gukora kwa Yesu mu myaka 3 yashatse abo bakoranye abigishwa 12. Aba bigishwa 12 Yesu yashatse ngo bakorane umurimo, yabahamagaye mu bihe bitandukanye kandi abakura ahantu hatandukanye. Bari abantu bo mu byiciro bitandukanye, harimo abahanga, harimo abayize, harimo abatarize, ariko abo bose arabahamagara kugira ngo bamukurikire. Igihe kimwe yarageze kuri Matayo, yari umukoresha w'ikoro. Amugezeho amuhamagaye, Matayo ashaka kutabyumva, ariko imbaraga za Yesu zirakomeye. Iyo yaguhamagaye uva mu byo wari urimo. Matayo abonye ko Yesu amuhamagaye, nubwo yari mu kazi kamuhaga amafaranga arakareka, aramukurikira. Uko niko Yesu yageze ku nyanja, ahasanga Petero. Petero yari ari mu mirimo ye, ariko Yesu arebye imirimo Petero arimo asanga iciriritse, aramubwira ngo nkurikira. Ntabwo bikwiriye ko ukwiriye kuroba amafi, ahubwo ugomba kuzaba umurobyi w'abantu. Natwe uko niko yaduhamagaye, adukuye ahantu hatandukanye. Hari ibyo twabagamo byari bidufitiye umumaro, ibyo byose turabireka dukurikira Yesu. Kandi mu kumukurikira hari ibyo twamubonyeho bifatika. Atangirana urugendo n'abigishwa be, ariko batangira badafite kwizera kwishi, bafite no gupinga gutandukanye. Ariko batindanye na Yesu bagenda bamubonaho bifatika. Haleluya. Iyo twamutinzeho tugatindana nawe, hari ibifatika tumukuraho. Igihe kimwe arimo arabaganiriza ijambo ry'Imana, hari abantu 5,000 by'abagabo, abagore n'abana batabariwemo. Abigishwa baramubwira bati, sezerera abantu batahe, nta byo kurya dufite. Iyo urebye kuri uwo musozi bari bicayeho, kuko uwo musozi bari bicayeho Yesu abigisha, nagiriwe umugisha wo kuwugeraho. Wari umusozi munini cyane, kandi ahantu bagombaga kugurira ibyo kugaburira abo bantu ntago byari kuboneka. Na n'ubu ngubu aho hantu ntago ari hanini cyane, ariko Yesu yarazi icyo ari bukore, yarazi icyo ari bukore. Ahangaha twahaje dufite ibyifuzo bitandukanye, ariko buri wese Yesu azi icyo ari bumukorere, bitewe n'urukundo yamukunze, bitewe n'impamvu yakuzanye. Buri Imana yacu ni nziza, ntago ishobora guhamagarira abantu ubusa. Nyuma yo kubwirwa ijambo hari impano, nyuma yo kubwirwa ijambo hari impamba. Yesu amenya ko bashonje, nubwo bumvishije ijambo ariko amenya ko bashonje, arababwira ngo murabagaburira. Abigishwa ntago batekerezaga uburyo ari buze kugaburira abo bantu, ariko mu bubasha bwe haboneka amafi n'imitsima, ibintu bikeya cyane. Yesu arabitubura, babona abantu 5,000 barariye, abagore n'abana batarimo, babona birasigaye. Batangira kubona ko umugabo bakurikiye afatika, adapfundikanye. Haleluya. Kandi ijambo ry'Imana rikatubwira ngo uko yararejo na n'uyu munsi niko akiri. Abashonje Yesu aracyagabura. Babona barariye, batangira kuvuga bati, uyu mugabo twakurikiye ntago twibeshye. Mu minsi mikeya bagiye bahura n'abantu barimo baraka imisoro. Bagiye kubona babona Yesu abwiye Petero ati, genda ifi uri buze gufata bwa mbere urayikuramo umusoro uzuwutange. Batangira kubona ko Yesu afite ahantu abika hatandukanye.
baravuga bati uyu mugabo twizeye ntago tuzaseba, nta nubwo tuzakorwa n'isoni. Umugabo ubika mu nyanja, umugabo ubikaho abantu badashobora gutekereza ko yabika, kandi igihe cyagera, haleluya, agakemura ikibazo. Buriya bajyaga bareba bagasanga nta mafaranga afite, ariko bakubitanye n'umuntu urimo uramwaka umusoro, baravuga bati noneho turamubonye. Yesu ahamagara gake gake Petero aramubwira ati jya hahandi nagukuye, hariya hantu hariyo amafaranga, ifi iri buze kuyifata uraza kuyikuramo umusoro. Bagiye kubona babona Petero agarutse mu bandi ati kakemutse, byakemutse. Haleluya. Hari igihe Yesu ajya bikemura, twebwe turimo turareba inzira tukabona ari ntayo, ariko mu bubasha bwe no mu butware bwe ajya abika ahantu tutazi, igihe cyagera akabikura akaduhereza. Bari bazi ko ari buze gukorwa n'isoni. Yesu batangira kubona ko akomeye, ndetse igihe kimwe baravuga bati ubu bwami bwe buzakomera. Nibatangira kubona misiyo yari afite yo gucungura abantu, ahubwo batangira kubona ko yaje kuba umwami. Murabyibuka ko hari igihe kimwe bigeze kumubwira ngo mbese uzaba mukuru mu bwami bwawe ni uwuhe? Ntabwo ari ubwami bwo mu ijuru, bo babonaga ko bamajije gufata isi. Ikindi gihe kimwe Yesu akiza abantu bapfuye arabazura. Muri iyo minsi havugwa amagambo atandukanye bati reka reka reka, azura abantu bagishyushye, buriya bakonje ntibyashoboka. Umunsi umwe aseruka kwa Lazaro ashaka kubemeza. Buriya hari igihe Yesu ajya gukorera igitangaza cyemeza batakwemeraga. Hari igihe Yesu ajya gukora igitangaza kiruta ibindi bitangaza byose wabonye. Iyo wamwizeye gusa ukamuba hafi, ugasaba Mwuka Wera akamanuka akaba muri wowe, haleluya, igihe kiragera ugatungurana. Baravuga bati bashiki ba Lazaro, nta wundi muntu wagombaga kugirira Lazaro impuhwe usibye bashiki be. Baramubwiye bati mwigisha byihorere, waratinze. Mbabwire ko atajya atinda, nubwo ubona yatinze nuko isaha itaragera. Isaha nigera uzabona ko azi igihe. Oya, wo gushaka kwaza mu gihe kitari icyo kuza kwe, rindira azaze mu gihe cye. Bati waratinze. Bati impamvu watinze rero, ti ntago wamenya amakuru. Uyu ni umunsi wa 4 ndetse arananuka. Ariko ibinuka kuri Yesu biba bihumura. Bigaragara ko bidashoboka ku mwami, birashoboka. Yesu aramuzura acecekesha abantu bavugaga. Iyo urimo urasoma hariya muri Yohana muri kiriya gice, usanga hari abantu benshi bari bagiye kuvuga y'amagambo atandukanye, bavuga bati se ubundi ko mwabanye nawe, yabanaga nawe, yari inshuti yanyu, kuki ntacyo yakoze? Uko niko bajya bakunyega bavuga ngo kuhora usenga kuki bidahinduka. Nitwakundaga kumubona zahangana n'abigishwa be, nimwabagaburiraga ibihe bigiye bitandukanye. Nibajya babikubwira ujye uceceka. Nubwo ikibazo cyahageze kwa Lazaro, ariko isaha igeze nyuma y'iminsi 4 Yesu ahaserutse, ibyo babonaga ko bidashoboka byarashobotse. Arabemeza, akora igitangaza kibemeza, arangije arigendera. Hari igihe rero bajya batunyega bakatuvugaho ibintu bigiye bitandukanye, ariko tugomba kurindira, tukarindira isaha. Yesu nahagera azakora ibibemeza. Aba bagabo rero bishyira mu myanya itandukanye, kuko babonaga afite ibintu bifatika. Aragabura, afite kashi, abarwayi arabakiza, n'abapfuye bamaze iminsi, mbese babonaga ubwami bumajije gukomera. Umunsi umwe rero azicare abajyane munsi y'umusozi, abanza babaza ibibazo bikeya. Arababaza atari ku bundi hano hanze abantu banyita nde? Aho si Matinde. Ngera ahantu rero yababwiye ati ubu ko mumbona, umwana w'umuntu agiye kugambanirwa. Tugiye kugira kuri rya jambo twasomye, sindi butinde.
umwana w'umuntu agiye kugambanirwa, azafatwa mu maboko y'abagome, bazamwica. Bumvishije ibyo kuzamufata agapfa, batangira gucanganyikirwa bati gute se? Hari umugabo umwe wahise avuga ati jyewe niteguye kubana nawe no mu rupfu. Atahaha, inkoko itarabika urabunyihakanye kangahe? Gatatu. Impamvu Petero yavuze ririya jambo, yabonaga imbaraga ze ko ari nyinshi, aravuga ngo ntibishoboka. Kandi koko yagerageje kurwana iy'umubiri. Aha twasomye rero muri Yohana ibice 14 ku murongo wa mbere, hatubwiye ngo ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa data hariyo amazu menshi, iyaba adahari mba mbibabwiye. Batangira kumva atangiye kuvuga nk'umuntu usezera. Mu by'ukuri iri jambo Yesu yaravuze naryo ryari ribahagaritse imitima. Ntimuhagarike imitima yanyu mu rugo rwa data, ngiye kubategurira. Agiye atese, bari baramajije kwishyira mu myanya, bagiye kumva bumva ngo agiye kubategurira. Yesu n'abigishwa be bari bafite abanzi. Yesu yaramajije kubateranya n'abanyedini, batangiye gutekereza mu bitekerezo byabo, babona ntaho basigaye. Filipo aramubwira ati rero, niho twasomye, aravuga ati gahunda uko imeze, niba twari tuzi ko ari wowe data, none nawe ufite so. Aho niho tujya tugera iyo twagize ibibazo. Aho ngaho nubwo dusenga, nubwo dufite amasezerano, nubwo hari ibintu byinshi cyane Imana yatubwiye, ariko hari ahantu tujya tugera tugatekereza ko twayobye. Ariko ntago twayobye. Oya, ntago twayobye. Filipo aramubaza ati databuja, twereke data wa twese biraba bihagije. Ku murongo wa 8 bari batangiye kubara imibyizi bakoze, bati rero ni utangiye kutubwira ko nawe ufite so. Abanza kubasobanura ati rero iyo umbonye ububonye data. Bati hoya. Filipo aravuga ati hoya, buriya habaye ikiganiro kinini kirambuye. Bati hoya, niba ari uko bimeze rero ntabwo uri buducike, twereke data wa twese. Mutwereke aho wadukuye urahazi, igihe tumaze tugukurikira urakizi. Niba ari uko bimeze, twereke data wa twese biraba bihagije. Ku murongo wa 8 mwibuka ko hari hashize iminsi bamajije kumubaza ngo nkatwe abantu bagukurikiye tugasiga byose, ubundi uzaduha iki? Bari batangiye kubona ko hari bikomeye. Ni muri ya minsi yaratangiye kubabwira ngo umwana w'umuntu azagambanirwa, afatwe mu maboko y'abagome. Baravuga bati ubundi nkatwe twagukurikiye. Buriya bavuze byinshi, Bibiliya irarezima cyane. Iyo ugeze muri Isiraheli ntago basoma Bibiliya nk'izi ngizi, haba imizingo y'ibitabo, ku buryo bashobora kurambura igitabo kingana n'aha ngaha. Haba abantu bahora babisoma amanywa na nijoro bagicukumbura. Buriya bavuze byinshi nuko twabonye iri jambo. Buriya bashobora kuvuga bati urabizi neza, bara iyi myaka iyaba tukiri ku nyanja twari kuba tumajije kuroba ibingana iki. Yesu arabitegereza muri icyo gihe kandi yababwije ukuri, ntabeshya. Ikibazo gihari nuko abantu badafite umwuka, ariko iyo dufite umwuka abasha kudusobanurira ibiri mu migani. Haleluya. Yesu asobanura ibiri mu mugani, iyo turi mu mwuka tubasha kubyumva neza. Ariko hari igihe rimwe na rimwe yakoreshaga imigani kugira ngo abantu bose ntibumve ibyo arimo aravuga. Niyo mpamvu yabahamagaye mwebwe mukaza, hari n'abandi bataje. Tibazabivuga. Yesu nawe hari igihe yavugaga abantu ntibumve ibyo arimo aravuga, n'ubu kandi hari birimo biravugwa abantu batari buze kumva. Niyo mpamvu dukwiye gusaba imbaraga z'umwuka wera. Haleluya. Aba bagabo rero babona amazi atari yayandi, kandi babona umugabo amaramaje kubasezeraho. Yabateranyije n'imiryango yabo, yabateranyije n'abanyedini, yarabateranyije. Arangije ati rero ntimuhagarike imitima,
imitima yabura guhagarara gute? Umuntu bari bazi ko abaha imigati, umuntu bari bazi ko nta kibazo bashobora kugira bari kumwe nawe, akababwira ati ndagiye. Bumvaga ntaho basigaye. Kandi koko mbabwire, mu gihe tudafite umwuka wera naho tuba turi. Mu gihe umwuka wera utamufite nta hantu buri. Ariko iyo ufite imbaraga z'umwuka wera abasha kugutinyura mu bigeragezo byose. Dukeneye umwuka wera. Amajije kubabwira rero ati n'igihe tubanye Filipo, wowe ntago uramenya data wa twese. Nyine ibi bisobanuro ntago babyumvishije neza, ariko cyari ikibazo gikomeye cyane. Ariko Yesu akomeza kubabwira, ageze aha ku murongo, twihute, ageze ahangaha ku murongo wa 16, ku murongo wa 15 avuga ijambo rikomeye: nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Nimunkunda. Ageze ku murongo wa 16 aravuga ngo nanjye nzasaba data, nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. Haleluya. Rero Yesu amajije kubahishurira ko azagenda, ariko arababwira ngo ntago nzabasiga nk'imfubyi. Nzasaba data, haleluya, azabaha undi mufasha uzabafasha, uzabana namwe aho muzaba muri hose, kandi uwo mufasha naza azabana namwe ibihe byose. Umwuka wera arakenewe. Umwuka wera arakenewe. Uyu mufasha iyo yamajije kuhagera atumara ubwoba. Yesu yaramajije kubona ko iyi si naho kuba hahari, yagiye kudutegurira ahacu. Tugaruke muri uno murongo. Impamvu abigishwa batumvaga iri jambo nuko batari bafite imbaraga z'umwuka wera, ariko amajije kubasobanurira yuko aho agiye azasaba data akaboherereza undi mufasha, kandi uyu mufasha azabana nabo mu bihe byose. Baruhutse imitima. Ukeneye imbaraga z'umwuka wera. Uyu mufasha iyo yahageze, iyo ufite ibiguhangayikishije arakwihanganisha. Uyu mufasha iyo yahageze atumara ubwoba. Uyu mufasha iyo ahari aduha amakuru. Uyu mufasha iyo ahari araduhumuriza. Uyu mufasha iyo ahari, iyo udafite ibitotsi ariko ufite umufasha, arakubwira ngo humura, urasinzira. Dukeneye umufasha. Umufasha adahari ntabwo abigishwa bari kubishobora, kandi koko amajije kugenda bahuye n'ibibazo bitandukanye, ariko kubera ko yari yabahaye umufasha babashije guhagarara neza. Keneye umufasha. Iyo batabona umufasha bari gusubira mu byaha. Iyo batabona umufasha bari gusubira aho bavuye, ariko tumajije kugera muri aka gakiza, Imana ikaduha imbaraga z'umwuka wera, turakomera tugashikama. Nubwo uno munsi wageragezwa, ariko ubuzi ko neza ejo Imana izakurwanirira. Niyo uno munsi wasonza, ariko ubuzi neza yuko ejo uzarya. Niyo uno munsi waba mu ntambara, ufite umufasha arakubwira ngo zizashira. Ukeneye umufasha. Umufasha adahari ntago twabishobora. Umufasha adahari twabivamo. Umufasha adahari ntitwasenga. Umufasha adahari ngo zasenyuka, ariko umufasha nahagera azakumara ubwoba kandi azaguhumuriza. Ukeneye umufasha. Mbere yo gusaba biriya byose uri murifuza gusaba Imana, mbere yo gusaba biriya byifuzo ufite no gusaba Imana ngo igukemurire biriya bibazo byose, banza usaba Imana umufasha. Kuko nutagira umufasha, iyi minsi ntabwo iri buze kugusiga. Nutagira umufasha, iyi minsi uri buze kuyigwamo. Ariko nugira umufasha, haleluya, nugira umufasha, iyi minsi uri bubashe kuyisimbuka. Iyi ni iminsi mibi, ni iminsi ikomeye cyane, ni iminsi igoye. Dukeneye abafasha. Dukeneye umufasha w'umwuka wera. Dukeneye imbaraga z'Imana. Yesu yarababwiye, yabasezeranyije ikintu gikomeye, avuga ko azasaba data akabaha umufasha azabana nabo muri byose.
ni izihe mbaraga wibitseho muri ino minsi? Ni izihe mbaraga muri iyi minsi? Udafite imbaraga z'Imana birakomeye. Umufasha arabishura mu gusenga Imana byonyine. Imana igaragaza inzira zose. Ukeneye umufasha. Nutabona umufasha ntabwo uzabona amakuru. Uyu mufasha duha amakuru y'ubuzima bwa none n'ubuzaza. Uyu mufasha. Ariko iyo udafite umufasha ntubona amakuru, ugenda ubona bikugwaho. Ariko iyo ufite umufasha aguha amakuru, ukabasha kumenya uko witwara, ukabasha kumenya uko uhagarara, ukabasha kumenya uko ukemura ikibazo. Iyo umufasha, iyo wagize intambara akubwira uruhande uhagararamo. Ariko iyo utafite umufasha uhagarara uko ubonye, ibije byose bikagutwara. Kamera nk'abana ba Rasheli. Abana ba Rasheli bari ingwingiri baje kwica abana batoya, n'abana be b'udusaza n'udukecuru batwiciramo tubigenderamo. Ariko iyo ufite umufasha umenya uko ugomba kuvuga, ukamenya nabo ugomba guhagararamo. Umufasha duha amakuru y'abatware bacu, umufasha akaduha amakuru y'abafasha bacu, umufasha akaduha amakuru y'abana bacu. Umufasha. Ukeneye umufasha. Yesu arababwira ngo ntibuhagarike imitima nubwo ntahari mundeba, ariko hari icyo ngiye kubakorera. Ngiye kubategurira ahanyu, aho nzaba namwe niho muzaba. Yesu yagiye kudutegurira. Ubwoba nibushire, nubwo yadusize muri iyi si, ariko yohereje umufasha ujya dufasha mu bigeragezo bitandukanye. Iyo dufite umufasha aradusura, yamara kudusura akatwereka, yamara kutwereka tukabasha gukora. Ariko iyo udafite umufasha ugenda umeze nk'iyo utazi iyo ugiye. Iyo udafite umufasha uriyobora, ariko iyo ufite umufasha arakuyobora. Ukeneye umufasha. Niho byapfiriye. Wasengeye ibyifuzo, Imana ibivugaho inshuro zigiye zitandukanye, ariko hari ikibura. Harabura umufasha. Ariko kugira ngo ubone uyu mufasha, nuko ugomba kuba umukunda by'ukuri. Kandi yavuze ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Urimo urayitondera gute? Tugiye gusoza, ariko umufasha arakenewe. Iyo dusomye mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, igice cya mbere ku murongo wa 7, yaramubwiye ngo kuko Imana itaduhaye umwuka w'ubwoba, ahubwo yaduhaye uw'imbaraga n'urukundo no kwirinda. Haleluya. Imana ntabwo yaduhaye umwuka w'ubwoba, ahubwo yaduhaye uw'imbaraga n'urukundo n'uwo kwirinda. Murumva umwuka dufite ni umwuka uhambaye cyane. Ariko ntago bishoboka ko tumuhabwa, ntago bishoboka ko tumubona tutabanjije kwitondera amategeko ye. Aha mpite mbihuza no gusenga kuvanze n'ibyaha. Nta kintu bimaze gusenga kutarimo guhinduka, ntacyo bimaze gusenga kutarimo guhindura ingeso. Igihe cyose uzasenga wemerwa n'ijuru, igihe cyose uzasenga utabivanze n'ibyaha, uzamwegera nawe hari icyo azagukorera. Ibyo yabasezeranyije byose yarabitanze, nta na kimwe kibuzemo. Dukuyemo ibyifuzo bitatu. Nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Uri muritondera gute amategeko y'Imana? Uri muriubahisha gute Imana? Yaravuze ngo ntago bishoboka ko abisi bamubona. Ntago bishoboka, ntago bamubona kuko batamuzi. Ariko ngo twebwe turamuzi. Haleluya. Yego. Ntago bishoboka ko abisi bamubona, ntago ari uwabo. Uwo mufasha ni uwacu twebwe. Imana tuhereze icyubahiro ko yatwemereye umufasha. Ntago abisi bamubona.
umufasha ni uwacu, kandi nahagera tuzabimenya, tuzashira ubwoba, tuzizera. Tubura kwizera kubera ko umufasha adahari. Umufasha nababwiye ko azaduha amakuru. Nanze kuvuga ibintu byinshi cyane kuko turaza kumva n'undi mwigisha, ariko numvaga nshaka kubabwira iri jambo ryari ku mutima wanjye. Ntabwo ukwiye guhangayika, ntabwo ukwiye guhagarika umutima. Niba uri murubahisha Imana, niba uri murubaha Imana, oya, ibyo ubona none ejo bizavaho. Niki kiguteye guhagarika umutima? Niki kiguteye guhangayika? Twabonye imirimo y'Imana itandukanye mu bihe bitandukanye, twabonye imbaraga z'Imana. Rero Yesu ntago yadusize hano ku isi twenyine. Yaravuze ngo ntago mbasiga nk'imfubyi. Oya, ntago yadusize nk'imfubyi, ahubwo yatwohereje umufasha uzabana natwe muri byose. Ntago azabana natwe turi bazima niturwara ngo agende, ntago azabana natwe nitubona akazi ngo nitukabura agende. Azabana natwe muri byose, ariko ntago bikunda ko abisi bamuhabwa. Ese urumva ubugingo bwawe bumeze neza? Tugiye gusenga Imana, muhaguruke dusenge, dusabe umufasha. Reka dusabe umufasha. Turamukwiye twese, turamukeneye. Umufasha turamukeneye, udufasha kurwana intambara zitandukanye ducamo, udufasha kunesha. Dufite ibiturwanya tukaneshwa, ariko uyu mufasha iyo ahari ntago tuneshwa, ahubwo turanesha. Ukeneye umufasha, ukeneye umufasha. Turambura ibiganza byacu twinginga Imana, tangire dusenge. Tugire iki cyifuzo cyo gusaba umufasha. Dukeneye umufasha. Umufasha arakenewe. Wa mubyeyi ukeneye umufasha, wa mukobwa ukeneye umufasha. Uyu mufasha nahagera hari ibizahinduka. Uyu mufasha nahagera hari ibizahinduka. Dukeneye umufasha. Impamvu twatsinzwe n'urugamba nuko twarwanye twenyine, ariko iyo turwana turi kumwe n'umufasha ntabwo twari gutsindwa. Impamvu waguye muri cya cyaha, umufasha ntabwo yari ahari, ariko nubona umufasha ntabwo uzongera kugwa muri biriya byaha. Umufasha azaza kubwira ngo hunga udapfa. Keneye umufasha. Mana ishoboye byose, iteraniro ryose ryo kuwa kane turahagurutse kandi turambuye ibiganza byacu. Duhuriye ku cyifuzo gikomeye cyo kugusaba umufasha. Kandi ijambo ryatubwiye ngo ntago bikwiriye ko abisi bamubona. Hoya, kandi wavuze ngo nitugukunda tuzitondera amategeko yawe. Duhe kwitondera amategeko yawe. Niyo mpamvu umufasha yaduhunze. Yabonye dutangiye kwinjiza ibindi binarahunga, ariko muri iri teraniro dukeneye umufasha. Aba babyeyi bakeneye umufasha, aba bagabo bakeneye umufasha, aba basore n'abakobwa bakeneye umufasha. Dukeneye umufasha wo kudufasha muri no minsi. Turabizi neza ko hari aho wagiye kudutegurira, ariko ntago twazahagera kuko isi irimo ibigeragezo byinshi. Dukeneye umufasha wo kudutambutsa ibigeragezo turimo turacamo. Dukeneye umufasha wo kuturenza ibibazo dufite. Dukeneye umufasha wo kuturwana intambara turimo turarwana nazo. Dukeneye umufasha.